munirira snacks za dot ko ziraryoshye zifite intungamubiri nshi kandi ushobora gutombora mu dufite promotion ya eat and win zigura 200 ukaba ushobora ushishuye ukaba ushobora kutomoramo izindi cyangwa se ugatomoramo amafaranga cyangwa 200,000, 300,000, 500,000 igikoresho nyamukuru kikaba miliyoni igihembo nyamukuru pleto ushobora kuvanamo minerivare n'ibindi bibazo wakemura ariko n'ibikoresho amagare amaradiyo amateleviziyo ushobora kugura zirimo inyanya zikozwe mu nyanya n'agasenda gake zirimo zikozwe mu nyama z'inka zikozwe mu nyama z'inkoko zose ziba zihari ubwo abakunzi bacu turizera kuma muri kuzifungura Abdu aho ngaho kubisima ndizera ko muri iki gitondo abarizo uriho abo ni bamwe mu bakunzi bacu baba badukurikiye abo do kubisima bwa bari kuzisomeza ka cyayi ubona baba basesenguranye muri weekend oya kandi yabudu Ansa bisabizina. Ari no ndumbwe ngo gusoze. Ntabwo bisabizina. Janvier wo muri rege. Ehe. Ngasoreza muzehe. Mubwira uti kubera ko karirimba ashyizemo ka Saint Paul. Mubwira uti rwose indamukanyo ya mugezeho. Nabandi bwo rero mu twumva tuba tubazirikana cyane. Tangire. Dutangire rero. Du Ubwo no kuri YouTube twamaze kugeraho. Batubazaga twagezeho rwose. Munaga ibyo bitekerezo rwose. Turaza kubigarukaho. Duhere rero muri gutegura sezo birumvikana yaba Super Cup buriya no gutegura sezo imikino y'ishuti no gutegura sezo. Yewe nibyi bya day bya Lyon Sport nabyo no gutegura sezo. Cyose nuko bategura sezo izatangira muri iki cyumweru. Ariko akaba utuntu tw'udukino twa gicuti duto dutoya tutaragera kuri big events. Reka tubanze duhere ku dukino duto dutoya banyiratwa baba batugize duto dutoya ntibagira icyo batangaza cyangwa se bakitangaza bakakitangariza bakeya nk'uko wa gatandatu polisi yagize gutya kina kuri stade do Kigali rwose tu tsinda Musanze bitego biri ku busa mukino wo kwitegura polisi na Musanze gatatu match ya gatatu mashama kingo vise ntameze neza amaze gutsinda ebyiri anganya mimwe twamagana sinyemera sinyishyira kurwamagana nayo wa none se niba utayemera ubwiza atagire kuri vision na za heroes nazo ngo nazo ntuzemera nazo sinuzemera apel yemera ariko apel bamwenje gusa kose sinayo sinyemera apel turaza kuyigarukaho imikino ibaye itatu nta gitego Musanze se Musanze nayo ndimo ndashidikanyaho muri imisi kubirarangira oya match ya police ariko nange rwa ko birarangira zose zishidikanya oya icyo mvuga kuri aya ma equipe twita ngo ni makuru kuvuga ugahera kuri Rwamagana yego ni match nziza ibafasha kugenda bazamuka muri ritme ariko nka match ya Musanze daho sava ku equipe nka police ariko kuba bari bakinye na Rwamagana nta ntabwo twavuga ngo ameze neza ameze neza ameze neza nta birenze ubwo urumva ni match ya gatatu nyuma yo gutsinda Rwamagana tukavuga tuti Rwamagana ni ndembe nubundi ntabwo iriho bahise bakina na APR muri kuri match ya kabiri bakomereje rero kuri Musanze bayitsinda ibitego bibiri ku busa kuri sheets eshatu utinjijwe igitego ni byiza kuri defense yawe ndetse no kuri Emery na bagenzi be mwizamo hanyuma ariko nawe ukinjiza ibitego bitanu muri match ebyiri nubwo nyine harimo iyo Rwamagana ariko ushobora kuvuga ngo Rwamagana sinyemera harakurikiyeho APR mukanganya ubwo icyo gihe ubu kiri muri range reka tuze mu kanya gato ya turebe izi matches zabaga muri weekend ndetse nizitegerejwe uyu munsi yewe nibitegerejwe ejo ni saa tatu za mu gitondo Amstel 100% pure malt grad Iyi ni brand yihari y'ubuziranenge bwo ku rwego mpuzamahanga kubera ibikoresho elektronike birambana umucyo wabyo bimwe bizira gutora umugese ni inshuti y'ibidukikije reka natwe twitungira ibikoresho byatsinze tutagombye kujya imahanga dore grad ya sesekaye mu Rwanda ngo twihesha agaciro bitatugoye mu giciro ngwino wigurire frigo za grad zaba izo mu ngo cyangwa zikoreshwa mu bucuruzi televiziyo flat screen za rutura mu byiciro byose imashini zimesa air conditioner
gaze n'ibindi bihebuje mu ikoranabuhanga ari naryo ribiha gukoresha umuriro muke cyane. Middle East Engineering Group dukesha ibikoresho byo mu bwoko bwa Grad ikorera mu mujyi wa Kigali rwagati mu nyubako iri munsi neza ya Makuza Peace Plaza. Telefone ni 0788 32 84 81. Ibi bikoresho mwana bisanga mu gihugu hose mu maduka acuruza ibikoresho bya electronic. Nibavuga Grad ujye wumva kariti. Niko rudasi umva nkubaze wowe waburara neza ko nge kuva nagurira ya matera sigendara na shuti yange kugura matera bisaba gushishoza dore ko kuryama neza ari soko y'ubuzima no kugira umusaruro mwiza mu buzima. Ah nibyo rata kuva nagurira ya matera murananiwe sinyikora neza n'ukuri mfasho ngira inama. Ndetse ushobora no kubusaba kandi ukabuhabwa utiriwe ujya ku biro by'ikigo cy'igihugu cy'imisoro n'amahoro. Ukeneye ibindi bisobanuro no bijyanye no guhabwa ubu buryo bwo gutanga fagitire za IBM zemewe, hamagara kuri 3004. Ushobora no guhamagara kuri 3005 igihe cyose wimwe uburenganzira bwawe bwo guhabwa fagitire yemewe cyangwa igihe cyose uhawe fagitire ituzuye. Hanyuma Canal nabo barakudabagiza ntabwo dusigana ariko ubu barakubwira ngo uko kwezi kwa munani ni ibintu n'uburyohe cyane. Abo muri Canal uragura abonoma ugahabwa uragura abonoma yisumbuye kuyo wari ufite ugahabwa iminsi 30 ureba amashene yo kuri abonoma yisumbuyeho. Ahangaha hanongere ngo urugero kugira ngo ubisobanukirwe neza, niba ufite wari usanganywa bonoma y'ibihumbi 5 uragura bonoma yisumbuyeho ubwo ni ibihumbi 10 ugahabwa iminsi 30 ureba abonoma yo ku bihumbi 20 y'ibihumbi 20. Ntucikwa rero n'izi championnat za Premier, za La Liga, za Ligue 1, za Serie A, za Bundes ndetse na Champions League. Hamagara kuri 2200 cyangwa se ugana umucuruzi wemewe wa Canal. Bateye amatako hirya no hino mu gihugu, bagabye amashami. Yee rwose niko bimeze. Ubwo ariko ninywereje ya sana kuko nayo ni nziza cyane, ifite uburyohe, ikozwe mu mbuto ushobora kubona rwose z'iwacu za macunga. Iyo ukozwe muri pome nayo irahari, ushobora kwihitiramo ikozwe mu mwembe cyangwa se mu nanasi yishi, kandi ikabigura amafaranga make cyane, amafaranga 200. Iraboneka hose mu mabutike no mu supermarket. Ubwo rero twavugaga polisi yatsinze indi match kwa gatandatu muri iyi weekend.
Ucaca ntabwo urimo rukina. Oya rwarakinye. Rwarakinye mu kanya turagaruka ku mukino warwo ariko rwatsinzwe. Rwatsinzwe na mukuru. Rwatsinzwe rumerewe nabi cyane turarugarukaho ariko Ucaca rwose. Sunrise uvuga. Sunrise yatsinze Rwamagara 3 ku busa. Kuri Sunrise Day. Wari umunsi wo kumurika abakinnyi kuwa gatandatu kuri Stade Gorogota. Ni ibirori nyine bya Sunrise Day. Urabona ko ama ekipe menshi arimo aragenda afata uyu muco. Yewe nabonye na Bugesera nawe turayigarukaho ibiteganijwe ku munsi w'ejo. Ariko uwo muco ni mwiza. Ni mwiza, ni mwiza. Abafana bagomba kumenya ni bande bari kumwe bagiye gutangirana urugamba. Keretse ikipe nibe bari y'umuntu ku giti cye. Naho ubundi niba ikipe ari y'abantu nibo maze kuyubaka yereka abo yubakiye nyine. Aba rero nabo bari batumiye Rwamagana bavuga bati twumvise ari mwe mworoshye hatagira utubihiriza ibirori. Kandi nimwe twazamukanye nubundi turi mu ntara imwe turegeranye nimuze rero dukina match babatsinda 3 nabo reka ibi birori bya Sunrise Day tubaze mugenzi wacu kuri Flash FM Nyagatare ntirenganya Charles Charade ubwo nabandi bose bari muri biriya bice namwe turabasuhuje turabizi ko mamudukurikiye muri benshi reka tubanze twumve Sunrise Day uko yagenze tugaruke no kuyindi mikino by'abaturanyi birimo Tanzania twari tumenyereye Simba Day cyangwa se Yanga Day ibi ntibyatinze na Gikundiro Rayon Sports ikora umunsi wayo hano Rwanda witwa Rayon Sports Day ikaba inateganijwe kuri uyu wa mbere ibi ni nabyo byakozwe n'ikipe y'akarere ka Nyagatare Sunrise kuri uyu wa gatandatu umunsi nawo wiswe Sunrise Day muri ibi birori byaranzwe no kwerekana ikipe yose irimo abakinnyi bashya n'abatoza ikipe izakoresha muri championnat y'uyu mwaka w'ibihumbi 2022-2023 muri aba bakinnyi bashya barimo Babuwa Samson umunya Nigeria uherutse kwivugira ko kuri we yagarutse mu rugo hari uwitwa Berian Sari umunyezamu wigeze n'ubundi gukinira ikipe akaba yongeye guhabwa amasezerano witwa Jean Paul n'abakinnyi bahoze bakinira ikipe ya Gasogi United barimo Mbogo Ari na Heron Berian Skara ni birori byasojwe n'umukino wa Gishuti na Rwamagana City y'umutoza Rudemesh Emmanuel umukino utagoye Sunrise yari iri ku mbehe yayo kuko warangiye itsinze Rwamagana City bitego 3 ku busa ni bitego bya Brian Sari ku munota wa gatatu Babuwa Samson ku munota wa 67 hamwe n'igitego ikipe ya Rwamagana yitsinze ku munota wa 90 abafana ba Sunrise bati Rwamagana City ntiri mu makipe agora Sunrise yacu my friend kenamwe dufite duho yaburetse dufite Angelo dufite Eri wazabanga shwanyaguza dufite Flash FM dufite Flash TV ibyo ngibyo se wabinganyishi ahubwo baraza bakutwumva my friend toza wa Sunrise Seninga Inosa aravuga ko biteguye neza ndetse ko abafana bababaye ubwo ikipe yabo yamanukaga akaba anatangaza intego ikipe ifite muri champion ikiciro cya mbere no kuza byibura mu myanya 7 ya mbere kandi baza ko nkurikiza abakinnyi beza dufite n'imiyoborere myiza ihari intego yacu twihaye tuzayigeraho Rulemesha Emmanuel utoza Rwamagana City avuga ko uyu mukino utumye abona ko afite ikipe nziza nubwo yatsinzwe n'ubu uyu munsi hari abaje gukina uyu munsi tutakoranye na Trenome twari turimo gushakisha ikipe bisaba gukora ndabizi ko twaratinze kwitegura turatinda mu kubona ikipe awende umukino wa mbere ushobora kutazatubera mwiza ariko amahirwe dufite nuko dufite ibyumweru nka 3 byo kwitegura kandi nabonye ko nabakinnyi beza turi mu gikorwa naho ubundi ikipe turayifite kandi nziza nitugira imana imache ya mbere ikatugendekera neza kuko niyo duteye impungenge ikipe ya Sunrise niyo yazamutse itwaye igikombe cyo mu cyiciro cya kabiri nyuma yo kumarayo umwaka umwe bwamanukaga igihe championnat yakinwaga mu buryo bw'amatsinda Seninga Inosa utoza Sunrise nawe akaba ari we watwaye igihembo cy'umutoza mwiza muri iki kiciro ntirenganya Charles Flash FM bihugu by'abaturanyi birimo Tanzania arakoze cyane ntirenganya Karoli mugenzi wacu ukorera ku ishami rya Nyagatare 90 nibice bino. Uko ushobora kwita umuntu Karoli ntamenye ko ari wavugaga. Kubera ko aziko yitwa Sharire. Yabe ndi baguhamagara Pierre na Petero ugacanganya kiri kwikanga ngo ni gute ngo Petit Frere ageze ikigari. Ubwo rero nekeza ko abantu bazatabagwe ubwo ndavuga mu nkengero za Nyagatari neza neza yitwa za Karama Sunrise yigeze kuba ikipe. Ikubita buri wese suzugura buri wese ugiye gorogota
Igihe cyaba Fabrice 2000 igihe isoza ari ya kane za Lyon Sports ziri muri karindwi. Icyo gihe ariko yari taragi Nyagatare. Y'ikibirwamagana. Ariko urumva ni naho ubuzima bwari bubi. Icyo gihe ni muri 2015 na 16. Ba kuko barutomare niho bahise baza ijya ni Nyagatare. Niho yari mu buzima bubi. Ariko niho yari imeze neza icyo gihe. Ndabyibuka yakubise Lyon Sports hari yikubita APR. Ntekereza ko abantu b'Inyagatare bakeneye kongera kubona Sunrise imeze gutyo. Igira imbaraga rwose. Igira imbaraga bitari ibintu byo kujya mu mibare ya Commerce Triangle. Ibyo ntabwo wa kujya mu muryango w'ubwirinzi ndahuyu ndare kuri yanda uriya ndamwambura uriya ndabamba. Aya makipe y'abaturage mu moya hemukiri yo muyashyira muri ibyo bintu rwose. Ngibyo rero ubwo Sunrise yarizahira kwandera Sunrise. Sunrise nizatangira yakira se akwirwamagana. Ariko rumeje avuga ko ikipe hari meze neza. Imeze neza bakimuteye impunye bitandatu. Ukimuteye impungenge. Ngo ni umukino wa mbere. Kuko niwo umuteye ubwoba. Umukino wa mbere rwamagana izakira Gorilla Sunrise izakira Police Football Club. Yakire Police. Turumva ko Mashami nawe afite kwitegura cyane. Hanyuma rero warukomoje ku rucaca. Mashami na Seni. Warukomoje ku rucaca. Pe? Rucaca. Ntabwo ruri gutigisa impamvu mbivuga ndagereranya na sezi ishize. Sinzi niba ikibazo wenda ari ubukene cyangwa se ari imyumvire. Ariko rero. Ariko niba ari imyumvire. Niba ari imyumvire atari ikibazo cy'ubukene. Nyamwanga kumva ntiyazatinda kubona nako baba batangiye kubona. None se Leonida. Ubukene tubyemere ko buhari. Ariko burya hari igihe ubufite n'ubukene nawe ukanitinya ukagira no ukanga no ku marketing ibyo ufite. Kiyovu ubundi sezishize usibye wenda ba okwi baje mu mizo ya nyuma. Ubundi ntibari baguze picu. Ariko uburyo bakabirije bakutinyo Pinokivuvu hari bitego bibira fita bitatu muri champion. None se ntiyatigishije umugi. None se kuki Riyad twabonye noneho we twari tuzi uvuye muri wakinye muri Cape Town wakinye muri za DSMP bizwi bigaragara atari Pinoki batubeshyaga. Atakabirijwe. Sha wafashwe ku muri Riyad nawe uri kuvuga ntese nkubu nkejo n'uwo mukino w'icuti ngo ntiyawukinye. Kandi nibyo niho ho kumurebera. Ariko ngiye impamvu uvuga nti n'ubukene nubwo uvuga uti wenda n'uwo Riyad baramuguze ariko urareba iki gihe niba twese twarasesengwe tukabona icyo Kiyovu yari ikeneye ba Kiyovu yari imeze kandi niyo yabaga ikoze igikorwa yahitaga yirukanka ijya kukigaragaza bashaka kwiyerekana. Ubu ngubu bakaba basa naho baciye bugufi kandi habura iminsi mikeya mpita mbyomeka ku kibazo cy'ubukene. Noneho hakaba hari Kiyovu nk'ikipe y'abafana ariko nanone basa naho bashyize icyizere mu muyobozi wabo Perezida Juvenal kuko yababwiraga ko nyine afite ubushobozi bujyanye n'amafaranga. Ikipe nta kibazo izagira cy'amafaranga. Birashoboka ko niba ndi bubyite isoni ashobora kuba avuga ati rero ntabwo najya mu banyamuryango ngo mbabwire ko ubukene bunuma reka nicecekere n'ubundi nkomeze nkora ibintu uko mbifitiye ubushobozi nuko mbitekereza sa kindi zaba byari ikindi mfa kuba ikipe narayigeje ku mwanya wa kabiri itarabiherukaga urumva. None abayovu bakazaba muri urwo rwunyunyu n'uwo munyenga wo kumva ko babaye aba kabiri umwaka ushize uko byagenda uko ariko kose icyaba icyo ari cyo cyose bakwihangana kuko umwaka ushize nyine babaye aba kabiri. Aso bende nkari yadi ko cyatakinye. Yakinye kuri Heroes ahita nanirwa kuvuga yarakiza. Yarakiza wenda ubwo se ntihari ibyo bari bamusezeranyije wenda atarahabwa bavuga ati niyo match yindi sinyikina. Oya wenda ibyo ntitwa nyine ntabwo umuntu ahita bihamya ariko nakinishakije. Ikindi ni yindi impamvu wareba. Ukinye nibwo akiza uracya ukeneye kumushyira mu bandi muri groupe kugira ngo match ya mukura ya mbere ikomeye. Afatishe ntakinye. Nta kinyi cyo ngicyo wakibazaho.
Aha. Ni igitego rero kitsinzwe na Mbonyigabo Regis ngo bari bazanye n'umwataka ariko ngo umwataka nuwa ntakigenda. Nawe ntatani nawe. Rega batakaba ntakigenda baraza ariko. Abantu bakanakabye. Ubu rero ngo nanone noneze ikiyovu nibwo bwa mbere yabizanye umwataka aho ntakigenda ariko gati gisisi. Ngo nanone barashaka Pinoki Pinoki uyobewe uburyo yatigishije. Ariko se ubu ni ubukene wese. Ntabwo ari Pinoki watutije igihugu. Ni Juvenali avugira kuri vuvu yazanye umukinnyi iyo yiyaminiye nyine nk'uko nguko byanze kunze arabikabiriza none abandi babikabirije kukiseza atari kubikabiriza nanone reka mbwire abandi babikabirije Juvenali nanone kurundi cyangwa technique abanyamakuru nabo bamwe na bamwe babaga babigizemo uruhare mu gukabya bitewe ni kontaro yararangiye radio ntizigihari kontaro yararangiye ariko zahe aba harya babita ngo iki hari abantu iyo inyungu bashakaga ahantu zibuze bahita bajya handi kuzishaka abita baryakare ubu hagezweho reyo ubu reyo niyo yo guhigiramo kiyovu ubu ntacyo wahigiramo ariko n'umuntu ukabya akabya amakuru hari oya ndese ndabeshye ubu rini aya Peter cyose ntabwo nyine aho zumva ngo ye hari abantu bakabya umuntu ataranaza urumva ngo vuvu ariko byibuze muri hari yabonetse vuvu se barutimbuzi vuvu se yarazwe urumva araje urumva vuvu yarazwe ni wumva aho hantu tujye tubeshya ku muntu wese yumvaga vuvu araje umuyobozi utetiza umugi araje hato umuyobozi aho hantu uje umenye uwo muntu numva ari kuvuga ngo ntabwo ariko mvaho bipfira niba ari cyo uje umenye ngo uwo muntu utakwa cyo abamutaka batyo baba bataka umukinyi baba bataka umuyobozi baba ari barutamiza biri bavuga aho bipfira nuri kuhumva nyine ubu ni wumva Rayon Sport Day umunsi udasanzwe umunsi uruteyindi aya ni publicity none se publicity igira uko ikorwa ariko ni wumva mvuze ntyo mu kiganiro ntatumiye Jean Paul ngo abyivugire ubwo aho ubuje umenye icyo nshaka vaya none se wabibonye ko ari umunsi udasanzwe amasari akwa wadi umunsi udasanzwe se ni Juvenal rero nawe yazanaga umukinnyi nk'uko kwa vuvu nyine nicyo ndimo nibaza byagiye he Abramovich aho bipfirira humva Pinoki amafaranga ya Abramovich ahubwo yagiye he abantu bose hari abana bari batangiye kwita vuvu oya Abramovich amafaranga yagiye he Babarau Wodwade seri kwaje ukuri kwaje kubuhora hafa hanga uzi ukuntu bavogeza bogagize eh bone babarao cyo iteye impungenge ariko byose birashyira kukuba abantu ukuri kwa rero nigenda gutya mu bugesera bazayitandika nuko uvuga ngo ibi bintu amakipe yacu atunzwe na leta cyo vusezishize yakoze inteko yarama ikerekana abakinnyi mirongo inga nese umugi haraho wagiye warayagabanyije ahubwo nibyo abantu badashaka kwemera iyo bije yaremejwe ohoho finito aya nonese umugi uhindagura plan gutyo ibintu byahenze ntaho biba byanditse nyine ni naho bibera kago ubundi aya makipe yacu nayo haba bakwiye kubaho icyo bita memorandum of understanding ariko ikaba yanditse imyaka 5 kuburyo umugi wana yakwima tujye gukorana imyaka 5 amafaranga angana gutya uzamfasha gutya na gutya atari bya bindi nyaboneka nimo dufasha ariko nibintu kiyovu yazanye cyangwa se bya bindi wavugaga umuntu kuko ari mu rwego rukomeye ni ugize uruhare rw'umushyiraho umuyobozi ahamagaye mu mujyi wa Kigali ngo nimwongerere iyi kipe nimwongerere iyi kipe